Banyarwanda inshuti z'u Rwanda mwiriwe neza. Umwaka mushya muhire. Uyu mwaka urangiye nk'uwo wabanjirije, wabayemo ingorane. N'ubu ngubu bwoko bushya bwa COVID bwatubujije kwizihiza iminsi mikuru nk'uko tubyifuza. Tunezerewe. Ntacyo twishisha. Turi kumwe n'imiryango yacu n'inshuti. Ni ngombwa rero ko dukomeza kuba maso tukirinda. Ariko muri ibi byose twakomeje gushyira hamwe. Akaba ari nayo mpamvu twashoboye kwirinda ko byaba bibi kurushaho. Ibyo twagezeho muri uyu mwaka bigomba gukomeza. Tukabyubakiraho kugira ngo igihugu cyacu gikomeze gutera intambwe mu myaka iri imbere. Ndagira ngo nshimire abakora mu nzego z'ubuzima, urubyiruko rw'abakorerabushake, inzego z'umutekano n'abakozi ba Leta, abikorera, abafatanyabikorwa bacu n'Abanyarwanda bose muri rusange, uruhare rwabo mu rugendo u Rwanda rurimo. Njyewe n'umuryango wanjye tubifurije mwese n'abanyu bose umwaka mushya muhire. Muramukeho kandi Imana ibahe umugisha.